Reka mbasuze kandi mbifurize kugira ibihe byiza nanabaye ikaze mu nkuru y'urukundo idasanzwe, inkuru y'urukundo yabayeho ndetse kandi ikaba igisobanuro cy'urukundo kuri benshi. Ni inkuru y'urukundo rwa Jacques na Rosa, couple yakundaniye mu bwato bwa Titanic bukaza no kurohama, Jacques akaza kubipfiramo yitangiye Rose umukobwa wo mu bakire yari amaze gukunda bidasanzwe. Ni inkuru tubwirwa n'umukecuru Rosa warokotse iyo mpanuka y'ubwo bwato bwa Titanic ubwo bwarohamaga uva mu Bwongereza bwerekeza muri Leta Zunze Ubumwe za Amerika. Jacques na Rosa kandi nibo bagendewe cyangwa se nibo bantu nyamukuru filime Titanic yashingiyeho. Iyi nkuru mugiye kugezweho nanjye Alpha Sam. Ni inkuru yabaye ahagana mu mwaka w'1912, gusa ariko iza kumenyekana nyuma y'ubushakashatsi bwakozwe n'abahanga bakomeye ubwo bajyaga mu ndiba y'inyanja maze bakasanga ubu bwato bwa Titanic bwaburiwe irengero mu myaka 100 yari itambutse. Ubu bwato bwa Titanic kandi basanze bwaratoye urubobi, ariko imbere muri bwo harimo agasanduku k'umutamenwa bakigaga yuko kaba karimo nka diyama cyangwa se wenda umutima w'inyanja. Ako kakaba karaga kufi kari kariho diyama imeze nk'umutima umukobwa mwiza cyane Rosa tujye kugaruka muri no nkuru yambaraga. Bakimara gufungura ku gasanduku ko kugira ngo basangemo iyo diyama, basanze imigishushanyo cy'umukobwa mwiza utagira ukwasa wambaye ubusa. Mu by'ukuri yari ifoto y'umukobwa mwiza cyane ari we Rosa, ndetse kandi yambaye ku gakufi bari barimo bashaka kariho diyama. Binavuga ko kandi icyo gishushanyo cyari cyarashushanyijwe n'umukunzi we Jacques. Umunsi umwe umukecuru Rosa nyiri ko bari no nkuru ubwo yari yicaye ari kumwe n'umwuzukuru we, yabonye amakuru kuri televiziyo y'ibyako gasanduku basanzemo ifoto y'umukobwa mwiza ubwo bayisangaga muri Titanic yambaye ubusa. Maze Rosa ahita yibuka inkuru yamubayeho muri ubwo bwato bwarohamye bukica ubuzima bw'abantu benshi nubwo we yarokotse iyo manuka. Nyuma abashakashatsi baje kumenya yuko hari umukecuru warokotse iyo manuka ari we Rosa, ari nawe ugiye kutubwira uko byagenze, maze bahita bamwitabaza ngo ababwire uko byagenze ndetse kandi ababwire naho uwo mukufi wari uriho diyama waburiye. Aho rero ni inkuru ya Jacques na Rosa ngiye kubagezaho yagiriye ku mugaragaro. Umukecuru Rosa rero akimara kubona igishushanyo cy'yambaye ubusa akiri inkumi, akabura indorerwamo ye ndetse rwose n'udukoresho dufata umusatsi byari byararuhamiye muri Titanic, yumvishe yishimye cyane maze atangira kubaha amakuru yose uko byagenze. Rosa atangira atubwira ati, mu by'ukuri nubwo mfite imyaka 80 nina ariko ndabyibuka, icyo nzi neza nuko icyo gihe ubwo twari turi muri Titanic ibintu byose byari bishyashya. Numvaga impumuro y'ibintu bishyashya gusa, irangi ryari risize ubwo bwato kugeza no ku mashuka mashyashya yari muri ubwo bwato byose byari bikiri bishyashya. Aturugwe nirwo rugendo rwa mbere ubwato bwari bukoze, ariko nanone nibwo rugendo rwa nyuma bwari bukoze. Dutangira Rosa asohoka mu modoka zari zigezweho icyo gihe, ari kumwe na fiance witwa Kari w'umuherwe kubi, ari kumwe na mama we ndetse kandi n'abandi bakire bari bagiye gutemberana muri Amerika. Ubwo hari abantu benshi bari bagiye gusura imiryango yabo muri Amerika, ari nako basezera kuri bagenzi babo bari basize mu Bwongereza maze banabifuriza urugendo ruhire rugana muri Leta Zunze Ubumwe za Amerika. Duhita tugaruka ku musore w'umukene ugaragara nk'ikirari imbere y'amaso y'abakire witwa Jacques, we yabonye itike imwinjiza muri Titanic imujyana muri Amerika ayitsindiye mu rusimbi we na mugenzi we. Mu by'ukuri byari amahirwe n'inzozi kuri Jacques kwinjira muri Titanic ubwato bw'abakire ndetse no kujya muri Amerika, dore ko niyo tike yayibonye ubwato buri minota 5 gusa kugira ngo buhaguruke. Ibyo ngibyo rero Jacques byari bigiye kumuha amahirwe yo guhura cyangwa se reka mbyite kureba mu maso gusa y'umukobwa utaragira gukwasa witwa Rose. Jacques na mugenzi bari batsindanya amatike abemerera kwinjira muri Titanic icyo gihe bakinjira mu bwato bwahise bunahaguruka. Mu by'ukuri nubwo bagaragaraga nka za mayibobo muri ubwo bwato bwari bwuzuyemo ingagari gusa cyangwa se abakire, ariko ku masura yabo bari bishimye cyane kimwe n'abandi kandi ariko basezera abari basigaye. Ubu bwato bwa Titanic bwahagurukanye ishema, icyubahiro ndetse kandi n'ubuhangage bw'Abongereza, gusa icyo batari bazi nuko bwari bugiye gushyira mu kaga ubuzima bw'abantu rwose batagiraga ingano, bikekwa ko batari bari munsi y'2000 rwose by'abantu bari bari muri buno bwato bwerekezaga muri Leta Zunze Ubumwe za Amerika. Jacques na bagenzi be bagiye mu byumba byabo biciriritse nyine by'abakene hasi mu bwato, niho hari hari ibyumba byagenewe abakene. Ubwo kandi abakire nabo bari baragenewe ahantu heza hejuru hisanzuye aho bagendaga rwose bitegereza inyanja biyumvira n'akayaga
ahantu heza cyane kubi hakwiriye abakire ndetse n'abategetsi. Aho rero niho Rose yari ari n'umuryango we ndetse rwose na fiance witwa Kari. Ubwo abakire bagiye bivuga ibigwereka sinakubwira, urugero nk'uwakoze ubwato abwira abagenzi bati, ninjye muntu wenyine wubatse ikintu kinini kigenda ku isi kurusha ibindi kandi gifite n'imbaraga. Nta bundi bwato cyangwa se ikinyabiziga yewe n'indege byari biriho muri icyo gihe uretse Titanic yari igisimba. Ubwo n'abandi nabo bakomeje kwivuga ibigwi, ariko Roza we gukomeza kumva icyo kiganiro cy'abakire rwose byari byamurambiye, akumva yava naho ngaho, ariko nyine agakomeza kuba hafi ya fiance we Kari wari n'umuherwe cyane rwose ndetse na mama we. Ubwo umukobwa byakomezaga kumurambira ndetse kandi bikanatuma yumva ashaka no kwinywera itabi, nuko ariko naryo bakarimwaka. Uyu mukobwa Roza nta bwisanzure na bukiya mu by'ukuri yari afite, ubwo iyo yabonaga kanya yari igungaga wenyine, kuko ntago yabaga yifuza kugumana n'abo bakire cyane ko we yari akiri n'umwana. Ku rundi ruhande Jacques ubwo ngubwo aho yabaga yibereye yabaga yisanzuye rwose yikorera ibyo ashatse, ari nako kandi ashushanya buri kimwe cyose yishimiye muri ubwo bwato, kuko kuri we yabonaga ari ibitangaza kandi koko niko byari bimeze. Roza we yabonaga nta gishyashya ari kubona byari ibisanzwe, kubera yuko uyu mwana w'umukobwa mu by'ukuri yari yarabonye byinshi, kubera yuko iyo bari abakungu bikomeye anasanzwe yibera mu buzima buhenze anatemberera ahantu henshi hatandukanye. Ubwo umukobwa kwigunga byatangiye kumurambira, arangije arivumbura cyane rwose ndetse ashaka no kwiyahura kugira ngo wende arebe yuko yaruhuka inyeke bamuhozagaho no gucungishwa ijisho. Ubwo umukobwa yirukanse mu bwato ashaka ahantu yanyura ngo agere ku bwato hejuru ku gasongero, ubundi maze yiyahure yijugunye mu mazi y'inyanja hasi amuhitane. Ubwo aho ngaho umukobwa yashakaga kwiyahurira niwe Jacques yari ari kunywera agasegereti yiturije cyane rwose ari kwimeditira. Jacques yagiye kubona abona umukobwa mwiza cyane rwose amunyuze we yirukanka nk'umusazi. Uwo mukobwa kandi yari Roza, maze umukobwa aragenda kuko ajya ku gasongero hejuru ka Titanic ngo yijugunye mu mazi y'inyanja amumire. Gusa Jacques yaje amukurikiye maze atangira kumugira inama zo kureka kwiyahura, ariko nyine Roza we yari yamaramaje ashaka kwiyahura ndetse abura kurekura ibiganza gusa ubundi agahita amanuka hasi mu mazi mu nyanja. Ubwo Jacques yatangiye kumubeshya ko naramuka asimbutse mu mazi nawe bari bujyane, ati rwose nuramuka usimbutse nanjye ndasimbuka pe. Jacques yakomeje gushukashuka Roza amwereka yuko yifatanyije nawe mu bihe yari ari kunyuramo, gusa rikamubwira yuko nta mpamvu n'imwe yatuma yiyahura. Ubwo umusore yasabye umukobwa ko yamuha akaboko akamufasha rwose kugaruka mu bwato. Kubw'amahirwe Roza arabyemera, ariko agiye kuzamuka aranyerera yenda kugwamo, gusa Jacques yaramufite mu kaboko maze agerageza kumukurura, ari nako kandi umukobwa asakuza cyane n'ubwo babwishi. Nuko bari bashinzwe umutekano mu bwato baza biruka nk'abaje guhurura ngo barebe ikibaye. Abashinzwe umutekano mu bwato mu kuhagera basanze umukobwa afite ubwoba arimo gutitira cyane kandi ikanzu ye yari yacitse, ubwo maze babanza no kugira ngo Jacques yari agiye kumufata ku ngufu. Ubwo Jacques bahita bamwambika amapingu, nubwo umukobwa ahise asobanura uko byagenze, nuko maze abwira fiance we Kari wari wanaje rwose guhurura ngo arebe icyo Rose yari abaye, amubwira yuko byari impanuka Jacques arengana ahubwo ari umutabaye yashakaga kwiyahura. Jacques bahise bamukuramo amapingu batangira kumufata nk'intwari nk'umuntu watabaye ubuzima bwa Roza rwose umukobwa wo mu bakire. Ibyo rero byatumye Jacques bamutumira ngo azasangire nabo ku munsi wari bukurikireho nimugoroba. Aya kandi yari andi mahirwe umwana w'umukene Jacques yari abonye yo gusangira n'abakire bakomeye cyane bari bari muri ubwo bwato. Iryo joro rero fiance wa Roza Kari nibwo yamuhaye wa mutima w'inyanja umukufi wari uriho diyama y'ubururu yari imeze nk'umutima yambarwaga n'umwami Rui wa 16. Ubwo umusore Kari yabikoze asaba Roza yuko yamufungurira umutima we, gusa ariko Roza we ntago yamukundaga cyane kubera yuko uwo musore yari inshuti cyane n'umuryango wa Roza. Ariko Roza wahubwo yaratangiye kwivamo Jacques umusore wamutabariye ubuzima agiye kwiyahura. Ubwo mu gitondo bugicya Roza yahise ajya kwirebera Jacques ngo amushimire yuko yamutabaye rwose ubwo yari agiye kwiyahura.
ubwo Jacques na Rosa batangira kugenda bamenyerana gake gake ndetse kandi baza no kwicara batangira kuganira ku bishushanyo Jacques yabaga afite mu gitabo igitabo Jacques yagendanaga cyabaga kirimo bishushanyo yabaga yashushanyije mu byukuri Jacques yarazi gushushanya rwose biteye ubwoba ariko noneho byagera ku bakobwa bambaye ubusa bikaba karusho ibaza ariko nayo ibintu byatumye Rosa yifuza yuko Jacques yamushushanya yambaye ubusa ngo kugira ngo yirebe uko yaba meze muraza kubyumva byose ukuntu Jacques yaje kumushushanya neze neza mushushanya uko ari wagira ngo nukumudekarika ku rundi ruhande ari kumukire w'ubwato bwa Titanic yahaye inama kapiteni wari ubuyoboye ngo yongere umuvuduko bwari buri kugenderaho ngo kugira ngo bazagire muri Amerika mbere y'igihe cyari giteganyijwe ngo ubwato burusheho kwandika amateka maze itangazamakuru ritangaze ubuhangange bw'ubwato bwa Titanic ubwo Jacques na Rosa baraganiriye kuva mu gitondo kugeza nimugoroba bwije ari nako bikinira imikino nk'iy'abana bakuriye ahantu hatiyubashye nka Jacques ubwo barakinye kugeza nyina wa Rosa bagezeho ari kumwe n'undi mugore maze nyina wa Rosa ntiyishimira Jacques na gato nubwo Jacques iryo juru yari buze gusangira nabo bakire nyina wa Rosa yabonaga Jacques asa nabi cyane gusa ariko umugore wundi w'umukire Rosa nyina mama wa Rosa yishimira Jacques cyane ndetse kandi anamutiza n'ikote ry'abakire ry'umuhungu we basi kugira ngo aze kubasa neza nk'abandi bakire ntabwo byatinze ubwo abakire barahuye ngo basangire ibya nimugoroba ariko Jacques we mu byukuri yari yibuze yabuze ukuntu yakwifata byamucanze kuko ahantu nk'aho ngo habakire ntago yarahamenyereye kubw'amahirwe Rosa niwe watangiye kumumenyereza rwose anamupresenta ku bandi bakire bari baraho anamwereka agomba guca ubwo bari ku meza mama Rose yakomezaga kujya rwose asebya cyane Jacques ariko umusore nawe nk'umurara wese uko amera agakomeza kwihagararaho nacyo bimubwiye rwose Jacques abakire bakomeje kujya bamujomba utugambo two kumuserereza cyangwa se two kumukomeretsa ari nako kandi banamubaza we yakuye amafaranga yo kugura itikimuzana muri Titanic ubwo umuhungu we yakomezaga kwihagararaho cyane akigirira icyizere kubi maze ubwo ageraho bose arabacecekesha abumvisha ukuntu ibintu byose ari amahirwe iyo babaga bamaze kurya abagabo bahitaga bajya kuganira kwabo kuri politiki ndetse na business zabo ubundi abagore nabo bagasigarana ubwo Jacques we nk'umurara yahise yisubirira mu cyumba yari ari kubamo ariko asiga apfumbatishije Rosa akandika mu ntoki kanditseho ngo niba byakunda basi tuze guhura ubwo Jacques yahise ajyana Rosa mu kirori cy'abantu bakubiswe baciriritse nkawe umwana wo mu bakire Rosa atangira gukata umuziki rwose wasakuzaga cyane ari kumwe na Jacques maze umukobwa akabona rwose ni byiza aranabikunda aha hantu impamvu Rosa yahakunze nuko buri wese yakoraga ibyo yishakiye na discipline cyangwa se ubwitonzi bikenewe mbese wacezaga ibyo ushaka nawe kwitayeho nko mu bakire ubwo Jacques na Rosa baje kumwe inzoga barasinda ubundi barabyina ko kumungwa inurore kugeza igihe abarinzi boherejwe kuza kumushaka kuko Rosa yari umwana wo mu bakire kubera yuko Rosa yari umwana wo mu muryango ukomeye kandi fiance we Carrie nawe yari umuherwe cyane Jacques na Rosa barakomeje barabyina kugeza rwose bananiwe ubundi bajya kwiryamira mu gitondo cya kare nibwo Rosa yongeye kubonana na fiance we Carrie maze baratongana koko umukobwa namubuza ibintu byo kumushyira habarinzi maze amubwira yuko bimurambiye ibyo bintu fiance we kari byaramubabaje cyane ari nako nyina wa Rosa nawe amucyaha cyane amwumvishe yuko bagomba gukundana kandi akanashyingiranwa n'uwo mu fiance we kari kuko se wa Rosa yari yarapfuye abasigiye amadeni menshi Rosa rero ngo ni amahitamo yari afite yagombaga gushyingiranwa n'uwo mu fiance we kari ngo wari umuherwe cyane akarekana n'inzererezi Jacques utaragiraga n'urwara rwo kwishimisha ubwo rero mu gihe Rosa yari ari mu kiliziya nk'abandi bakire bose bagiye gusenga aho ngo muri Titanic yari arimo n'urusengero Jacques yaje kwasengera nawe nuko maze ubwo baramubuza kugira ngo rwose atongera guhura na Rosa kubera yuko ngo babonaga ngo arimo kumuyobya Jacques ubwo bamubwiye yuko abantu bari mu cyiciro cya gatatu nta burenganzira bafite bwo gusengana n'abantu bari mu cyiciro cya mbere cy'abakire misa rero irangiye Rosa yari arimo abaza impamvu bazanye utwato dukeya rwose two gutabara mu gihe ubwo bwato bari barimo bwaba burohamye ubwo bitonze cyane na confidence nyinshi bamusubije yuko Titanic ari ubwato rwose butarohama nk'uko bayitaga ngo ni unsinkable ship Jacques ubwo yari ari hafi aho ngaho yitije agakote k'abandi yoberanyije nuko abakuriye Rosa bwihishwa
na muntu umumenye ngo baganireho gato. Jacques yagiriye inama Rosa yuko naramuka ashyingiranywe na Kari azaba ameze nk'aho rwose agurishijwe ndetse kandi na n'umudendezo azigera abona mu buzima bwe. Rosa kandi situasiyo yari arimo muri icyo gihe yari yo kutagira amahitamo namwe kandi mama we yari yamusobanuriye byose ukuntu bimeze maze aramwihorera ahita yigendera ubwo maze Jacques bamusigaho ngaho wenyine. Na kinu kibabaza mu buzima kana shinguru mutima mwo gukunda nukundwe mwo gukunda nukundwe. Disi ubwo Rose yaragiye abitekerezaho maze yisubiraho asanga Jacques ahantu yari ari rwose hejuru y'ubwato ahantu wabaga ari umuyaga mwinshi amubwira yuko yisubiyeho ashaka kugumana nawe. Jacques ubwo ahita amwuriza ku gasongero hejuru rwose ku mpera z'ubwato bwa Titanic maze amurambura amaboko maze byakubitiraho n'umuvuduko ubwato bwari buri kugenderaho umukobwa akumva arimo kuguruka hejuru y'inyanja. Nyuma yawe Jacques yaje kwinjira mu cyumba cya Rosa nuko Rosa afungura sefu akuramo wa mukufi urimo diyama nuko asaba Jacques ko yamushushanya yambaye ubusa gusa usibye uwo mukufi ndetse kandi anamwishyura neza nk'uko n'undi mukiriya wese yamwishyura maze Jacques aramushushanya koko ngo inurore bimwe byitwa kudekarika. Ubwo kandi wa mukire kari fiance wa Rosa yari yamubuze ahantu hose nuko maze asaba abasekirite ko bashakisha Rosa ahantu hose yaba ari mpaka bamubonye. Jacques na Rosa bakimenya yuko bari gushakishwa ngo mu bwato bakomeje gukwepana n'umusekirite koko baramucika neza neza arababura. Ubwo Jacques na Rosa baragenda bagahungira ahantu hari amamodoka rwose aho ngo menshi mu bwato ndetse bidatinze batangira no gukorera mu rukundo bararyamana kuko bari biziye neza yuko nta muntu n'umwe uri buze kumenya ahantu bari kandi byari no mu masaha y'ijoro cyane nta muntu wapfa kubabona. Ubwo Karifiance wa Rosa yageze mu cyumba cya Rosa arebye muri ya sefa asanga wa mukufi na ukirimo ahubwo asanga arimo cya gishushanyo cya Rosa yambaye ubusa ari nako kandi abashinzwe umutekano w'ubwato bari bakomeje kubashakisha hirya no hino mu bwato ariko bababuzi ubwo bagiraga basangaga abandi bahavuye. Ubwo bari bari ku munara hejuru bashinzwe kumenya aho ubwato buri kwerekeza nibo bonyine babashije kubona Jacques na Rosa ibyo bari barimo hasi maze ubwo barabarangarira kubera ibyo bari bari gukora baza gushituka ubwato bugiye kugonga urutare runini cyane rwari ruri mu ndiba y'inyanja rwagati. Nyagasani icyo kibuye cyangwa se urwo rutare barubonye batinze kuko byari nijoro batabona neza nuko bahita bahamagara batwaye ngo bahagari ku bwato ariko n'ubundi nago byari gukunda kuko bari batinze. Ubwo kandi Titanic yari iri ku muvuduko munini cyane udasanzwe. Ubwo mu gihe bari barimo bagerageza gukatira urwo rutare Titanic yakubanye n'urwo rutare maze buragenda burangirika cyane amazi atangira kwinjiramo. Ubwo amazi yatangiye kwinjira mu bwato ari ku muvuduko uri hejuru n'ubwo bahise bafunga igice cyo hasi kugira ngo atagera hejuru byoroshye gusa ariko akomeza kwinjira gake gake mu bwato ari na ryo joro rya nyuma kandi ubwo bwato bwa Titanic bwabonye. Na kinu kibabaza mu buzima kana shinguru mutima mwo gukunda nukundwe mwo gukunda nukundwe. Ubwo abasare b'ubu bwato bari bapanitse rwose ubwoba bwabishe bumva yuko ubwato bugiye kuruhama mu gihe amazi yaba akomeje kwinjiramo akaba menshi cyane kuko na moteri zabo zari zimaze kuzima kubera amazi yari yamaze kuzigeramo. Umukire Kari akaba kandi na fiance wa Rosa we yari yasize rwose yasize yavuga yuko bamwibiye diyama n'umugore we Rosa ngo bakore ibishoboka byose bashaka ko mujura Jacques gusa ariko mu by'ukuri uwo mukufi wa diyama wo wari wibwe n'umwe bari bashinzwe umutekano. Jacques na Rosa ubwo barizanye rwose nta kintu bikeka nuko mu kunyura kuri wa musekirite wari wibye umukufi uriho ya diyama ahita mucunga awushyira mu mufuka y'ikote Jacques yari yambaye. Ubwo Kari fiance wa Rosa akibona Jacques yahise avuga yuko yamwibiye umukufi asaba yuko bahita basaka Jacques igitaraganya. Jacques disi ubwo baramusatse koko bamusangana wa mukufi uriho diyama gusa ariko ntagare wari wawibye nk'uko babimushinje
ahubwo ushinzwe umutekano niwe wawibye maze awusika mu ikote Jacques yari yambaye. Ubwo Jacques bahise amufata nk'umujura rwose bajya kumufunga, ari nako kandi Karifiance wa Rosa yari yarakaye cyane rwose ndetse atangira no gukubitagura Rosa cyane inkinyishi ku matama. Ubwo muri ako kanya abantu batanga amajire kugira ngo bataza kuruhama bahise baza, nuko maze Rosa ahita biruka nk'abasanga ubwo abaza umwe mu bari bakoze design y'ubu bwato uko biraza kugenda. Ubwo wakoze design y'ubwo bwato asubiza Rosa yuko Titanic yose rwose yibuze kuruhama hagati y'isaha imwe n'amasaha abiri mu gihe ngo ubutabazi bwo bwari kuhagera mu masaha ane. Ubwo muri ako kanya bahise batangira kumanura abagore n'abana kandi nabwo babakire babatwara mu twato duto cyane twa backup kugira ngo babakure muri Titanic itararohama. Jacques kandi ugaho yari afungiye, umurinzi wari umucunzi yamusizeho ngaho rwose atanamufunguye arigendera kubera yuko amazi yagendaga arushaho kuzamuka mu bwato gahoro gahoro. Mwibuke yuko nyina wa Rosa yari umwe mu bakire, ubwo yasabye umukobwa we Rosa yuko yaza bakigendera bagahungira mu twa duto ya rwose twa turi gutabara abantu ubwato bunini butararuhama. Nuko maze Rosa aranga, ariko uwari fiance we Kari aramuhatiriza cyane anamukubita cyane ngo aze bagende bahungire mu twa duto ya rwose ubunini butararuhama, ariko Rosa yanga kugenda asize Jacques wari ufungiye hasi mu bwato. Muri ako kanya umukobwa yaciriye fiance mu maso aramubwira ati aho kugira ngo ngiye nzashyingiranwe nawe wowe nakwibera indaya nk'uko rwose mwaramuvuga yuko ngiye ndi indaya ya Jacques. Nta kintu umukobwa yakoze, Rose yagarutse mu bwato ajya gushaka ahantu Jacques yaba afungiye ngo basi arebe yuko yamutabara. Rose ubwo yakomeje gushakisha Jacques, ubwo maze aza kurangisha ahantu yaba ari baramurangira, ariko mu by'ukuri ibyo yari arimo gukora byose byari nko kwiyahura mu mazi kuko yari yatangiye kuba menshi cyane mu bwato. Kubw'amahirwe Rose yageze kuri Jacques, ariko ashaka agafunguzo rwose yafunguza amapingu arakabura neza neza. Rosa yasubiye inyuma ngo ajye gushaka rwose ubufasha atabare Jacques, ariko abura umuntu n'umwe wamutabara cyangwa se wabafasha, ndetse kandi n'uwabonye akamubwira yuko yaza bakigendera akava rwose muri ibyo bintu byo gutabara. Ubwo umukobwa yabonye agashoka ahita yumva yuko uko byagenda kose karaza gutabara cyangwa se gakata amapingu ya Jacques, ubundi asubira inyuma kureba Jacques. Umukobwa Rose yageze amazi yabaye menshi cyane mu bwato ku buryo yendaga no kuba yabarengera, nuko gatabara Jacques amapingu arayaca, nuko batangira no guhunga. Ni nako kandi Titanic yari yatangiye kurohama bigaragara rwose buri wese amazi yatangiye kuzuramo, ndetse n'abakire bamwe rwose bavuyemo bigire mu twato duto yabahunze. Fiance wa Rosa Kari n'umurinzi we nabo banze kugenda basize Rosa, nuko maze batangira kumushakisha ahantu hose. Mu gihe Rosa we na Jacques bari banze gutandukana, intego ari nta yindi ari ugupfana cyangwa se bakarokokana. Ubwo rero utwo twato twari turi gutabara abantu twatangiye kurwanirwa cyane kubera yuko twari dukeya cyane, ari nako kandi abakene nabo bashaka kwinjira mu DC ngo barebe yuko batabara ubuzima bwabo, ariko bakabakingirana ngo abakire nibo babanza gutambuka, ari nako kandi bahonyorwa bakanabakubita. Karifiance wa Rosa yakomeje kwanga kugenda asize rwose umukobwa yakundaga Rosa, aza kumugira asanga ari kumwe na Jacques. Icyo gihe noneho Jacques yari arimo guhatira Rosa yuko yakwigendera akamusiga, anamubwira yuko abagore n'abana bo byoroshye kujyanwa mu bwato bw'ubufasha. Ako kanya Kari yahise akuramo Rosa ikoti yari yambaye, ubundi amwambika irindi rwose ryiza cyane ryari ririmo na ya diyama mu mufuka ariko Kari atabizi. Kubw'amahirwe Rosa baranabimwemeza yuko yajya mu bwato birangira nabyemeye. Umukobwa akimara kugera muri ako kato kari kabatabaye, yitegereje ukuntu Jacques yari amaze kwikundira rwose arimo kuruhama muri Titanic, umukobwa bimwanga mu nda. Nuko Rosa yisubira hasimbuka muri Titanic rwose yari irimo kuruhama n'ubundi abireba, ariko agaruka kureba Jacques. Ubwo Kari fiance wa Rosa yabonye ukuntu Rosa arimo kwitangira no mutindi Jacques, nuko biramubabaza cyane. Ubwo biramubabaza cyane ahita afata imbunda ngo ajye kubarasa bose abice, ariko Jacques abibona mbere ahita amuhungisha baramucika. Maze Kara nibutse yuko ya diyama iri mu ikoti Rosa yambaye, biramubabaza cyane. Ubwo Jacques na Rosa bakomeje kwirukanka bahunga rwose amazi yari akomeje kuba menshi umunota ku munota, ari nako bagenda bahura na bamwe mu basaza rwose b'abakire bari bari muri ubwo bwato bwa Titanic banze gutoroka. Ubwo bagumye aho ngaho mu bwato ngo bipfire mu mahoro n'ubundi barashaje, imyanya yabo bayihaye abana bakiri bato disi.
kanashinguru mutima ugukando wakose dizayini yu bwato yanze guhunga nawe rwose ngo apfiremo. Kapiteni wari wanasabye yuko ngo bakongere umuvuduko w'ubwato nawe yanga guhunga, ariko umukire nyir'ubwato yari yahunze kare, ndetse kandi kari nawe yari yatanze ruswa ngo bamuhungishe kare nubwo baje kuyanga. Ubwo kari fiance wa Roza yakomeje kubona buze Roza, ubwo kari fiance wa Roza yaje gutoragura kana maze arakitwaza ngo nake, nuko maze ubwo arihungira. Ubwo maze asigaje Jacques na Roza muri Titanic bo bari bamaze kwiyemeza kuza gupfana cyangwa se gukirana. Ubwo kandi abacuranzi DC bo bakomeje gucuranga byibura ngo bahumurize abari bihebye aho ngo mu bwato. Aho ngaho noneho Titanic yatangiye kumanuka bose bayireba, abantu benshi babura icyo bakora n'icyo bareka, maze bahitamo gusimbuka mu mazi rwose bakurikiye twatu twabakire, ari nako kandi amazi yatangiye kubica umusubirizo. Icyari gikurikiyeho noneho ako kanya Titanic moteri zayo zatangaga umuriro zose zahise zizima, maze ubwato bwose buhita bushwanyukamo kabiri. Muri icyo gihe abantu bazi koga rwose batangiye koga, abatabizi birumvikana bakahita batangira kumira nyeri, ariko nabo bagaba bizi n'undi na metro zinga yibogaga kubera yuko mu nyanja bakonje cyane. Ubwo Jacques we yahise abona akantu kameze nk'akabaho ahita karyamishaho Roza. Ubwo icyo gihe we DC yigumira mu mazi, Roza aririmba kuri ako kabaho bagenda banaganira. Ni nako kandi abantu batangiye gupfa cyane bishwe n'ubukonje, maze ubwato bwa Titanic buragenda buraruhama neza bugera hasi mu ndiba. Jacques wari uri hafi y'urubaho rwari rurambitseho Roza, bombi batangiye kuganira DC Roza n'agahinda keshi kavanze rwose n'ubwo babwishi. Abwira Jacques ati ndagukunda cyane Jacques. Ubwo Jacques ahita amuca mu ijambo amusaba kutamubwira amagambo ye yanyuma, amubwira ati Roza, nashaka yuko uvuga yuko turi buze kurokoka, sinifuza yuko ugira ikibazo rwose na kimwe. Yo DC ubwo abantu bari bakomeje gupfa umusubirizo kubera ubukonje bukabije, maze Roza nubwo yari yabonye akabaho rwose ko kwirambikaho atangira kuvuga rwose uburyo akonje cyane. Icyo gihe nyanja yari ikonje cyane cyane yuko bwari bunije. Ubwo Jacques we nubwo yari ari mu mazi yaramukomeje aramubwira ati humura ntacyo uri bube, humura tuzavangaha kandi rwose tuzabaho ubuzima bwiza, atuzabyara abana kandi uzabona rwose bakura, ndetse kandi uzabona n'abuzukuruza. Ati Roza rwose nago uzasaza uzahora mu mashuka ushyushye cyane. Mu by'ukuri Roza yarakonje cyane mu buryo bwagaragariraga buri wese, ariko Jacques agakomeza kumukomeza. Muri ako kanya abantu benshi bo bari imirambo gusa, ubwo bwato bwari buri gutabara bwaragendaga bukongera bukagaruka bukareba yuko n'abakiri bazima, bwasanga hari abakiri bazima bukabatabara nubwo abenshi bo bari bamaze kwipfira. Ubwo bwato bwari bukomeje gutabara bwakomeje kuza bwegera imbere aho Jacques na Roza bari bari, n'amatoroshi maremare n'amafirimbi baza babaza niba nta wabakiri muzima. Roza ururyamye aho ngo kukabaho yumvisha hari abantu barimo barahamagara bafite amatoroshi n'amafirimbi menshi, nuko maze ahitahamagara Jacques ari kumubwira ati Jacques tubonye ubwato bwo kugendamo baje kudutabara. Ubwo umukobwa Roza mu guhindukira ngo abwire Jacques inkuru nziza yaguye mu kantu umutima urahagarara akibona Jacques yashizemo umwuka. Yo Roza ubwo yararize cyane biteye ubwoba, gusa kuko nta kundi yari kubigenza yarekuye Jacques aragenda amazi aramujyana, ariko asiga amusezeranyije yuko azakomeza kumwibuka iteka ko kandi na rimwe azigera amwibagirwa. Umukobwa ubwo yishyizemo agatege maze afata ifirimba atangira gutabaza bwa bwato bwari buje kubatabara. Ubwo maze buraza buramutabara. Nta kintu kibabaza mu buzima kanashingura umutima. Nyuma yo gutabarwa Roza yaje kongera guhura na wa mufiance we Kari, maze yirinda kuba yamuvugisha rwose no kumwiyereka, yirinda no kuba yamwegera. Ako kanya batangira kubaza amazina y'abarokotse, Roza ahindura amazina kugira ngo mama we rwose ndetse n'uwo musore Kari bashaka kuzamushyingira batazamumenya, ndetse kandi ntihazagire n'uzamenya amateka y'abazumve yuko nawe yayishwe na Titanic. Ubwo Kari fiance wa Roza yaje kwitegereza mu bantu bose bazanye, ariko ntiyabonamo Roza kuko Roza yari yamwihishe. Ubwo umusore atekereza yuko Roza nawe yapfiriye mu bwato we na Jacques nk'uko n'abandi bose bari baraho ngabo babitekereje.
Reka nizere ko mwese mwibuka yuko ino nkuru turi kwibwirwa na Roza ariko amaze kuba umukecuru ubwo yari arimo aganira n'abagabo bari baje mu bushakashatsi bwa Titanic ndetse no gushaka ya diyama n'ibindi bintu bitandukanye bigize ubwato cyangwa se byari biri muri Titanic. Ubwo umwe muri abo bashakashatsi ahise abaza Roza wari ukuze cyane ati none se Roza ko nta kintu na kimwe cya Jacques twabonye. Nuko disi ubwo mukecuru Roza ahita basubiza ati oya nta kintu na kimwe mwabona kuko ni n'ubwa mbere Jacques muvuze kuva ibyo byose byaba. Jacques ni ibanga ryanjye, ni ibanga n'umugabo wanjye twashakanye nigeze mubwira. Jacques aba mu ntekerezo zanjye gusa. Ubwo mukecuru Roza ahita yinjira mu bwato ari kumwe n'ababashakashatsi ako kanya muri filime bamutwereka ari wenyine afite na ya diyama ibirimo gushakishwa n'ababashakashatsi ubundi agahita yongera akayijugunya mu ndiba y'amazi. Ibyo ngibyo biba bisobanuye yuko iyo diyama yayibitse iyo myaka yose 84 kandi ababikoze rwose nko kwitandukanya n'ibanga abamaze igihe cyangwa se iyo myaka yose abitse binasobanuye yuko ubwo ngubwo abaruhutse ndetse rwose abonye gutuza kubera iryo banga abamenye. Kuva ubwo noneho Roza araryama agasinzira rwose bigakunda maze agahita arota yakoze ubukwe na Jacques mu bwato bwa Titanic bakiri bato aho ngo kandi akaba ari naho iyo filime mbarankuru y'ukuri y'urukundo rwa Jacques na Roza irangirira. Reka nsoze mbabaza ikibazo kigira giti ese koko iyi nkuru y'urukundo rwa Jacques na Roza hari isomo byibura yabigusigiye? Niba ari hari se iryo somo ni irihe? Abantu benshi ku isi nanjye ndimo twababajwe n'uru rukundo rutigeze rushoboka. Kuri wowe si uza kubuhindura n'ibihe cyangwa se amateka wari kubigenza gute? Andika igitekerezo cyawe muri comment tubwire rwose niba wayikunze. Wibuke gukanda kuri buto ya like na subscribe rwose niba ari ubwambirigeze kuri ino channel yanjye yitwa Alpha Sam kugira ngo tuzajye ucikwa n'inkuru zibanda ku rukundo bagezeho umunsi ku munsi. Reka dusubire mu zindi nkuru nziza ndi kubategurira. Njye nitwa Alpha Sam. Make sure subscribe. I love you guys.